Brother, uyu munsi ndashaka kuguchallenginga. Niba uri umugabo bya nyabyo, hari ikintu ugomba kuzakora mu buzima bwawe bwose, hari n'ikindi ugomba kuzirinda uko byagenda kose. Umugabo wa nyawe, iyo yicaye ku meza akabona ntabwo bakimukeneye, biba byiza iyo agiye mbere y'uko hagira n'ubivuga. Iyo ubonye ameza uyicayeho utayakeneweho, ujye uhaguruka ugende, niko kuba umugabo. Ariko nanone ikindi kintu ugomba kumenya, kuba umugabo biraharanirwa, igakubaho wenyine. Abantu barahinduka. Uwo wishingikirizagaho uyu munsi, ejo ashobora kuguhinduka nk'ikirere. Igakubaho wenyine, kandi ntiwiringire abantu. Uziringire ingufu zawe, wiringire Imana yawe, kuko n'ingufu zawe uziringiye, mu gitondo bushobora gucya wapfuye, ntawabimenya. Ahubwo ujye ubaho byibura wishingikirije ku Mana yonyine, noneho urangiza ukora ibishoboka byose biri mu bushobozi bwawe, cyane ko twandikiwe urupfu, twandikiwe kuzava ku isi. Uko bizagenda kose ntabwo tuzabicika niba tujya.